Sharinga Gilbert wawe. Umva, namusharinze kandi kubibona ko ari online. Gilbert, mbabarira, uje bantere imitoma, mbabarira. Gilbert ewana hari pano avuyeho azana ubwiyemeze imyenda mu mpera ikinyarwanda, ati: "Gilbert, uri umukene, ntukiyemere ko." Uzi ibinyarwanda baherekera bamuha. Noneho aciye abantu nk'abangahe bose bamuhe numva bamumpera ikinyarwanda. Ariko barahari. Aho ibintu biriya bintu byo kwikina ntabwo abisaba. Niba uzi ko icyo utagishoboye, wikivuga, kuko urumva yiteje abantu. Ibaza na Aisha Inkindi uje kuri live ejo bundi. Ese uriya we ntajya aheza icyo mukundira? Nta Gilbert, jya unkora ubwo bwiyemezi bwawe, nta kintu uhagaze. Gilbert ashobora kukwemeraho. Utamuzi. Muri niba akakubwira ukuntu niba hari ikintu yaje naza arangiza. Eh? Hari ikintu yanyemeyeho usanga ndaseka, amaseka arangiza. Avuga ngo iki? Urumva twageze iwe ndi kumwe n'umucuti we. Iwe mu rugo? Urumva, iwe ndi kumwe n'umucuti we. Mu Bugesera? Noneho tugeze iwe mu Bugesera, ariko aba Kicukiro. Aba Kicukiro nyine, ubwo niba yarakuye mu Bugesera ni bya bindi gusa. Noneho tugeze iwe dusanga nyine kwa kundi dusanga nyine televiziyo iri kwaka, arangije aratubwira, mwumva ngo mutareba iyi televiziyo, ameze nk'abagore nyine, ngo mutareba iyi televiziyo, ntabwo ari mfite ngo nari ejo bundi naje nasinze ngo nyikubise umugeri. Umva ibyo byivugo. None se mwabaze mu nzu ya televiziyo igoswe? Nyine yari nka pulise 30 niba ari na zingahe. Rero niba yarabibonye akavuga ati wenda turi bumuseke n'ukuntu aba yatwiriyeho. Oh, Babika, thank you. Aba aratubwira. Ati nimurebe televiziyo, arindira kubise ngo umugeri. Mani, ngo nimurebe televiziyo yanjye, ngo hari igihe nigeze gutaha nasinze, ngo indi nyikubita umugeri, ngo aka nako nabaye nifashishije. Musaza, twarasetse, twarasetse, iryo jambo sinjya nryibagirwa mu buzima. None se ubundi kamubaza. Kandi ntacyo byari bitwaye, ni uku niba ari ibyo ufite hari ikibazo? We ni kwa guhora wiyemera ukagira complex abantu bagusuye. Iyo. Noneho ajya, hari ukuntu nyine akunda utu live cyane, atajya kuri live abantu baramusharinga, arangije ajya kuri videwo ahita yerekana imodoka ziri hepfo ze atanazi na ba nyirazo, ahita avuga: "Murebe muraparitse hariya," ngo ngiye kujya mu igaraje. Narasetse, ndavuga: "Cyakoze wa mana we, abagabo baragwira." Ese ubwo barwana n'iki kweli? Kumuma mu buzima, kumuma, reka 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 reka. None se reka nkubaze. Mubateye nk'abagore batowe, ibyo ngibyo njya mbyumva abagore bari kwiyemera ku bagore bagenzi babo nk'umugabo. Aisha yamuhaye ikinyarwanda, aje amubwira ati Gilbert aje amubwira ati: "Njye Gilbert ntabwo naburaye, nibwo nkiza kuri TikTok, sinzi ibya live n'amagift, ariko n'ubu mbwiye ngo uriya amagift, iyo karita yawe ipfa buri munsi, ipfa iyo umbonye." Hari umutipe witwa The Owner, hari hariho undi mutipe witwa B2H nawe witwa Breezy umuhanzi, baravuga ngo aba diaspora mugira ngo kantu kuko kubeshya abantu ngo ikarita, ntabwo ikarita iba yapfuye, ivuga ko nta mafaranga ufite. Hari n'ikibazo rega, niba nta gift ufite hari ikibazo, wikiyemera. Nyine we aba yarikizemo kakana ati: "Ngomba kwemeza." Abantu bo kuvuga ngo batanze, noneho gutyo nibwo rero turi gucishamo tugahita tubona nta n'ubwenge ufite. Ariko ajya kuza promesse z'aba ni abakobwa b'amatelefoni, ahubwo nawe ubwo yagutayemo. Yewe, gerega ndamuzi njyewe, ntabwo Musanzwe nyine muziranye? Tumenyanye ejo bundi, tumenye n'ibya TikTok bitaraza, 2022. Muziranye kera? Tuziranye kera na madamu we ndamuzi, afite umugore witonda cyane cyane w'umunyabwenge ucecetse. Igihe buriya narumiwe, Imana kuko ifata ibintu ikabihuza bidahuzika. Aba mu Rwanda se umugore we? Babatuye Kicukiro. Akora iki? Ariko Gilbert mushobora kuba mwicaye muri salo, akakubwira ukuntu hasi hari ibindi nzu, kandi uri kubibona neza ko ntayo. Ari hasi. Nyine ashaka kukumvisha ukuntu atuye muri etaje, kandi uri kubibona nyine inzu batuye muri kuyibona. Umugore wacu uza phone mu mujyi. Umugore we, oya. Nyine kera Gilbert yabanje kumbwira ngo akora muri banki, ariko sinzi banki izo ari zo, nuko ambwira. Ariko urumva nta kuntu umugore we ari sérieux, ntabwo najya kumubaza ngo ukora iki. Reka tuve ku rugo rw'abandi. Impamvu mubajije ibya telefone nuko yambwiye ko umugore agurisha phone tu. Yesu we, ko se yambabariye akaza hano? Ntabwo, ariko ubu yaza byarangiye, baratwumvira mu bisambu, ubu byarangiye, ntiyaza yanyira si ibyo bintu, ego. Urabona hari abagiye yemerera baby phone benshi azabazanira. Rimwe tuvugana kuri video call ya WhatsApp, arangije anyereka ntihatari pochette, ko numvise bamusereza abitwa ba Rafael ngo izi telefone ndanguriye umugore ngo ngiye kuzana ubu rwose. Yaraje rero njye, kubera ko ntabwo umuntu wiyemera cyane, nirinda no ko twanahura, yarinze agenda tudahuye. Barakubwiye. Bano baniga b'aba diaspora bagira akantu k'akamenyero muri bo, like ibintu byo kwikina rero, ntabwo uwo mwanda, ntabwo umuntu yiyemera atangabura atanuza. Ewana, yaraje mama message, namubwiye ni ndi busy, kandi hari n'igihe nirirwaga mu rugo nicaye ndaho. Noneho ahantu nakoreraga gym, ariya Great Hotel, niho babaga bari akenshi, nkajya nkikorera udusiporo piu, akagenda ajya. Uwo mudivine rero twavugaga akatumuhindura, urumva njyewe yambwiye ibintu bitangaje. Twari Televiziyo twicaye y'abandi ahantu. urayigaye polisi 32. Twari twicaye ahantu, arangije uwo divine arambwira ngo njyewe urareka nkubwire nadi mutazareba gutyo wiyemera, ngo njyewe muzi ko nahagarara hano nkabwira umukobwa, nkambwira ko ndi umudiyasipora, ngo tugahita dutahana. Ndamubwira ngo ngajya ujye mu muhanda ujye kubimubwira mutahane. Numva sha mpita mbona baradusuzugura, numva agahinda karanyishe, ndavuga Ariko ngo no, ariko niremo tugezeho. Ntabwo ariyo level tugeze, ahubwo vuga uti we ubivuga bivugira he, aba yasohokeye he? Ntabwo wambwira ngo wasohokeye, uretse ntabwo wambwira ngo wasohokeye mu bubari bw'inyamirambo buciriritse, ni ububari bwiza abakobwa bigurisha, wowe wabwira ngo uri umudiaspora n'umwatana, ko n'ubundi nawe aba yaje ku isoko. Naho se wajya ahantu yajya kuri Marriott se akagura uwo abonye wese ngo ni umudiaspora bagatahana? Yabihinduye. Yajya kuri ariya kuri iriya hotel ya Four Points akabibwira umukobwa yasanze, nawe nyine yabikubwiye bitewe n'aho asohokeye. Ajya abibwira aba bwabo bari nyine bamukubita umuhoho bagize. Ubu ngubu nta muntu n'umwe yabwira ikintu, bose barabimenye bose, ari niyo mpamvu basigaye bajya kuri live z'abanyamahanga, abanyakenya. Abana bakiza. Nta muntu ukimenya. Ayise Gadiela. Yaratubeshye. Ajya ku ma live y'abantu bakiza. Yo kwiteranya n'abantu ibibazo. Ntabwo ari ukwiteranya, ahubwo nyine niwo utuma bari munyuzamo, kandi bari kunyuzamo bari gahinguranya. Yego, ntabwo uri kubwira abantu bari abantu bakuru bazi gushishoza. Aba ba the owner bamumpereye ikinyarwanda mu kanya, ubundi bano ba diaspora bene wabo nibo bamumbwirira neza. Yes, ba Simba na Simba yigeze kumuntukira bari kuri live yanjye, ndavuga ati koko nka Simba muhiga ari umwe bita Simba, n'abaturanyi ngo baraziranye. Yigeze kumwumvira Ikinyarwanda. Abantu bari bajya muri mu live yawe. Kinyarwanda, abantu bajya mu Kinyarwanda harimo uwitwa Rafael, umubebe witwa Merveille, umutipe witwa Vonde Don. Buriya Merveille rero, buriya Merveille bamenyanye vuba. Buriya hari Oya, umusore Merveille baraziranye, kuko Merveille baraziranye ko azi amakuru ye menshi. Niba banamenyanye vuba, yaramunetse. Kuko Merveille baramunetse akamenya ko ari umukozi wa The Ben na Meddy. Merveille bamunetse akanamenya ko ari umukozi wa The Ben na Meddy. Iki? Merveille yarabaye ati: "Wowe wakoreraga Ben na Meddy, uba ugaragaza amafoto muhagararanye nyine, ni nk'uko umuntu wamwaka ifoto." Tugeze kumuraburiza hano kuri TikTok. Oh, Big Boss Dangote oti: "How are you, oh Dangote, wagwan my brother?" Rero ukuntu byanditse na nangwa namenye ko ari we Dangote. Ariko uyu mu Big Boss menya nanjye muzi. Oya, ahubwo ukuntu byanditse Umukire. yahinduye noza font. Nadia we. Wiwi. Umujyi murafunga sangahe se? Nta mu mujyi ni agasa 2 gusa. Nanjye kamfungiye live. Ama-G the Black Ama-G kandi beko yamubera amanigani ni basi. Ama-G n'umutima n'inyama nazo ndabyemera wamfura we. Shaka kadusubire nari. Sawa, sante. Wa muntu usa aramuvugishije ahubwo. Yarambwiye ngo arimo arubaka, nasoza Ubiretse, ubiretse, ubiretse. Sawa. Mba nabyumvise.